Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri films zacu. Ngira ngo muratubona, ndi kumwe n'abakinnyi ba filime. Uyu mumama rero ni umukunzi wa Damuru, basanzwe banakinana filime. Turi kumwe nawe ahangaha kuri Kabyindi, tayari turimo turateka, tukaba turi kumwe na Njuga na Damuru. Nawe umugabo warahari, nubwo wenda nari mukozeho gutya, ndabizi Damuru ntabwo arimo arabyishimira, ariko turi Ntabwo wavuze ko ni umukinnyi, kubera ko ari umukinnyi wa filime, ntabwo ari umugore wawe. Ibyo biba bivanga. Navuze ko ari umukunzi. Ariko mushobora kuba mwarakinye filime. Uri umusheri umutereta. Oya. Njuga, reka guhindura sense y'ibyo navuze, reka guhindura sense y'ibyo navuze. Have nose, have mwana wa Kasiya. Ntabwo ari byo rwose. Damuru, urabona azi guteka? Ndamura arabizi. Nateke ndebe, ni ubwa mbere ngiye ko nateka. Ubwa mbere ngo nateka. Tugikureho, tugikuyeho. Munagira ngo kibanze gishe igihe. Wowe namaneye ku ngo arimo arakunda. Oya, Damu. Nawe se ko ntigeze mbona aho uteka nyine? Kandi ngo ujye ugira iwe wari Njya kugira neza. Wavuze ko ngo Damu Iwe- ko wambeshye ko kuri field ngo urimo urateka. Umva. We ntabwo ajya arira kuri field aho urimo urateka. Oya, ntabwo twakinye filime nyinshi ubu ngubu. Umva se. No ntaragura arya ku byo watetse. Umva Ntabwo se. arabiryaho. Ntarayiryaho. Oya. Winyise ariko gaso wajya uvuga ko mvuze ngo Umuntu urarya ku narayirya. sosi yatetera? Ayo ndarya. Nturayumva. Damu ngo ntarayumva. Inyise. Uzagerageze uyimwumvishe, sibyo? Oya. Yego. Ariko shawe cyaka we yuyuyuyu ibaze. Ntabwo ari menshi. Ikigori kirashirira. Ntabwo gishirira. Kuki urya wenyine? Ikigori se kirashirira cyangwa kirababuka? Kirashirira. We, zani sahani igaramye uze, turawuhindurira ku Njuga, nta n'amavuta ari mu rugo, mureti nta mavuta. Ase wacha we. Kiriya kigenda nka kiriya ni cya kera nk'igitarama, still running. Kigenda n'igiki? N'igitambara. Nta mavuta, Njuga. Amavuta ngaya arahari. Njuga, urawuteka nigendere. Oya. Ari ibitunguru. Wese ko ndi kugufasha. Nubyica. Inteko ibahora. Gusa njye nize ngo arashyiramo amagi. Mbese Njuga, Ndamu, iyi nteko ibaho yo kubanzaho amavuta? Waje Ese hari ari ikibazo? ibitunguru. Naribi. Yo kubanzaho ibitunguru nako. Nta kibazo. Ariko se muri mu biki mwaretse ndamura akabatekera ibyo mugiye kurya? None se hari ikibazo? Eh? We ngo Si ubwa mbere ubibonyera. We zikuru. Uvugishwa ubw'Imana. Tumeze Nteko neza. ntugamenye ibonye. Ntabwo ari ubwa mbere. Ese umureti igihe uba uri buhire ibitunguru byawe bitarashya kuko n'ukuntu uba uhindura wongera usubiza ku mpande gusa, kandi we ntabwo byaba Cyaza bitarashya. Ndamubwiza ukuri, njye ni ubwa mbere mbonye ino nteko. Humura. Wewe humura, ndamura gukorera ibintu. Ese ubundi amavuta si ukwereka agashya n'ibitunguru? Wari usanzwe ubimenyereye, iwateka? Atamenyera. Iwateka ate? Ntabwo mbizi. Ariko hano umugore kuntu ari na Ntabwo mwiza. mbizi. Uba uri no kuvuga uno mugore utari kumureba is a beautiful. Ntabwo mbizi pe. She's a beautiful. We yabiramusa. Ndamubwira umukore wa gato turebe. Umva ye. Umugore he? Hano mu rutugu. Dore yakuyeho kamera. Kamera iriho. Kamera iriho. Ushyiraho kama uburyo. Zanamo agacyayi sha. Muhagarikira. Zanamo agacyayi, umusheri wa Damuru. Wakira umuhaye agacyayi. Ntabwo ndi umusheri we. Eh? Ariko wahinduye inyigo kuko urashaka content itariyo. Urashya, urashya, urashya. Urimo urashaka content itariyo gasuka. Umukorego we. Rekeraho, ntabwo umuntu agomba ku cyayi cyuzuye. Sitaye mu kanwa nta mata. Amata cabyihorera, izacu zaratetse. Ariko harimo akarungo keza. Teka man, nawe ku cyayi urankona. Izacu zaratetse. Washyizemo akenge. Umwenya. Oya sha, yago Damu. Agapiripiri manga. Bwa piripiri manga kabisa kuko kari guhumura. Umeze icyayi nubwo ari ka mukaro. Ya mukaro. Ntabwo ukubona mukaro. Ariko harimo akarongo karyoshye. Ni ibitaro bazaza bazanye ikaze ya nuza ya Petit Mützig. Ubwo kubera ko twari twabwiye Petit Mützig turabihinduye, bazazane Wakatinde. Amstel, kuko kuba hataje umusaza nyanga bazaje bazanye Amstel. Ntukatinde, reka dukore ikiganiro. Ngo Jenny. Uretse kuwushyiramo njya kuwufata. Fate yagufata iki? Damu, uyu mureti ntabwo nkwizeye. Ariko se ufite ikibazo ki ko wahuye na mawujuju? Niba ngombwa turateka ibiri. Iminota 2. Wanaita Yote. Uno mureti rero ntabwo uri buze gufatana kereka nuza. Arashya man, hariho amakara meza. Ah, kandi hariho amakara meza, umuriro mwiza kiriganya. Subhanallah. Ubwo se yasahani yavugaga? Nibaza niyo sahani. Wowe ucomoye ibintu uri kujya kuzana isahane, nayo uzanye. Wazanye isahane mwana yindezi? Wewe jya kuyizana niwe nyitume. Wanaita maujuju. Ni watari. Bahisemo kwikura. Arabana bona n'impano bari bafite kabisa, urukundo ubona Mwese bagenda se. Shara nabe Nyagatare kabisa. Ushobora usanga ko nta n'ikintu banafite batari bazi, bari bazi ko ari nka Kandi bwa yaba abasobanurira papa yake. Ariko kugira ngo uzapfe kwinjiza muri bino bintu ushaka, sibyo? Nyine twebwe uko twinjiyemo kera. Twe twinjiyemo kera bitaraba byinshi batwinginga. Isahani kari ntoya se ko mbona inoza ari nini. Ipanu. Ndeba ukoresha uriya mufuniko ugire gutya. Noneho uze gushyira Kabisa pani sawa ku mufuniko ni sawa. Eh? Urashyira ku mufuniko. Damu uno muceri uraza gushira nako ino niziraje gushirira. Atangiye Kwanza kuvugira. se umuceri ageze ku muceri. Iki kigaragara ko atangiye guhumura. Gasona maujuju. Kuba atangiye Unaangalia aje papa. kuvugisha. Ariko iki cya kizungu ntabwo cyagisa neza, reba. Yaza ko ari nk'akanyarwanda. Akajone. Kaba Ariko hari gasa. amagi y'umuhondo sinzi impamvu atari muguru. Kandi ari amazungu. Reka reka. Hagati na hagati uri gushira usa nk'ushyiramo amazi mashya. Amazi. Yo mu nyine ayo maboro mashya, amagi mashya. Hasi Niko. Niko. Ndakubwiye ngo. Hari amagi y'amapondo. Eric, Amagi amavubi Ya, bigeze. abavangiye. Abavangiye arimo umuhondo gusa ahubwo aba ari umuhondo gusa. Ari Nujya kugura amagi azajya ugura. hari Rero igura nk'isanzwe. Kuroyiro. Aya za Kandi imbere ari jaune. Wagira ngo ni irinyarwanda. Ari za koroyiro. Riba ari rinini ariko nyine ryo. Ngo riba bisanzwe nk'iri ngiri. Utu tunyarwanda tuba ari duto cyane. Ariko nari n'inzungu zitorera ugasanga zifitemo umuhondo. Arawutetse da. Akariya ko karakuze man. Imyaka 20 si myinshi. 19. Ubwo kirangamuntu. Gake. Karaka. Hari indirimbo Bruce Melody yaririmbye. Uyu mugati urimo bureba. Ngo niba atari bizinana rosa mukomebere dipu wosinano. Gorwa kurya umugati ryayo. Ntabwo mukunda pe. Hapa sasa tunaenda kufanya ile wanaita Ujye uyikunda ariko. Ben. Sinkunda imigati. Sinkunda imigati. Nazo wajya uyikunda. Ipano menya igifata ibiboro. Hata ngo gushyira burya. Ndabona uri gushyira. Ayo wikisi. Amavuta yari make. Amavuta yari make. Iyi ni tekinike nk'iy'abamonko. Kari agaboro kashiriyemo munsi gasa nk'ukegura. Sura udahiye ahubwo. Iyo ubonye utangiye no gushira ipanu yigiza nko hejuru mo gake gutya. Ukagera. Mbona isahani ari ntoya. Ni ntoya. Mbe nkwegera. Isahani. Kareti natangiye kumva gahumura. Agiye kuze turatuma wasetse neza mwana. Urimo uraseka nk'imodoka igiye Nta guhaguruka. isahani nini se. Ma, nta sahani nini mugira. Wowe urawugira nujya kuwarura. Mikrofone. Uba ugomba kuvuga nyine ibintu byose biri mu bwenge. Ni uko iyo intuze ni ntoya umureti ntabwo uri bukure kuri iriya sahani. Oya birakwirwa ariko wowe wakwiyarangije ubwo niba tudafite amasahani manini. Musubize kuri uwo mufuka. Ngaho. Cyakora agakeye kanyu Kararyoshye. karimo uturungo twa danje. Ese mu rwanyu ni mu cyaro. Ryabega. Kareka. Njye nta mu cyaro njye. Niko mukuyakuya. Gikondi wanyu ze niyagana. Kuri mereze ya mbere. Mereze ya mbere. Watangiye wabona umurwayi rero n'ubutangiye Esperanza. Hajya Esperanza ni. Esperanza ubu ntabwo habaye we nakomvise. Njyewe uzi. Mereze iya kabiri iya mbere ni kwa kamarade. Hafi na RIB. Hafi na RIB. Kamarade ni kure. Hafi na RIB. Kutusha kidogo tukwinjizamo. Etse ifite disipurine mu buzima. Gutora na RIB. Nyine kwa Mirongo. Urumva. Kapa. Juju wallahi. Kirasa neza pe icyo kintu. Urasa neza kabisa. Umeona mzee aliwata. Kandi ntabwo yawe kumwera gutya. Juju. Tunajua kupiga peti. Hii ni kawaida ya wazawa hii. Abita wazawa. Abita wazawa urabazi. Umeze chéri wawe. Ntabwo ari chéri wanjye ariko. Ariko bari tukabonye ushaka kubeho. Yewe rwose ugeze Umva Damu, uzi se? Uzi? Eh? Uzi se? Damura akajya gukunguta ibintu bikomeye. Mva nkubwire. Mugira gute? Uriya aracyari ku isoko. Ni bande bamwica inkuru? Njye ndabizi ko ahari. Uriya aracyari ku isoko. Arakarimbo kaza ushomura aririmba ngo mbeshya Nawe amenya uririmba nkanjye. Ni akaririmbo uzi kuririmba ngo ndirimbire jyewe. Buriya ni akahera. Tunaiva njo. Nsa nk'undirimbira akaririmbo. Kemu nkuririmbira. Nkuririmbira y'Imana. Y'Imana yo mu gitabo se. Ndabona wa mureti bari munini. Kuba dida. Hapa ni finali sasa, kinachobakia ni kutia kwenye sahani tunakula papa. Yaragiye gukora introduction. Nayishyiramo agacyayi mwana, kano kacyayi kararyoshye sibyo? Karagera ku nguti. Isoko yawe iranshimisha byataye. Ngo kuba kagera ku ngutiya ntabwo ari nta n'umwe no kuri box. Ndashaka kuzigana kuntu useka. Njuga ngo bishara bimenye. Uri gukina na Libya. Match arimo. Uri gukina na Libya. Mu Rwanda. Kuri stade Amahoro. Noneho uri guca Stade Mukumbagara. Ese mwana wazaguze televiziyo. Hano. Akazi gahita karangira. Haya. Karibu kwa chakula. Gahunda yaba ari ukwirebera agateleviziyo. Gasunguye. Shira muno terekare. Cyakanya mukatira ngo Mugatonya ruguru. Bosi wagiye. Abantu biri na fashion gatese. Akora muri n'abanyarwanda. Twari kumwitaho nk'icyana. Kingaki. Unyorera icyayi. Urumva? Ese zitegeze te. Nimwashakaga inda yanjye. Nimwashakaga inda yanjye. Uko wicaye hasi. Shira ku mugati. Ngo kunama ngo nafere. Okay. No twaganira twe. Cyadamu, y'abanyarwanda kuteka umureti. Abantu iki? Umureti sisi babonye ukuntu utetse yego nyine ni iyi nguyu bayita erangement militaire. Niko uyu nguyu witwa. Rekera ibyo mana. Ariko nyine Ndamo ntabwo uri buryo iwawe nimugoroba. Inka yose. Ngo ntabasha kunama nta bushake. Ni sheri. Hano hari n'ibintu bitubona. Aho yenda wa mugani Ugaburira umugabo. Yewe we. Ariko biri uvanye kwa sheri ntabwo tubibonye. Akeka Nawe arabitanze ntabyo ariye nicyo mukundira. Sheri wanjye ni manini. Waraye ntabyo ariye. Darabye. Aragusuzugura ubwo kumana ndikoze kuri kamera. Ariko ngiye kamera hari umuntu ndinya. Ntabwo bino bintu birebwa n'abana. Kandi ari bubimuhaye. Yanze kubirya. Kandi turimo kurikodinga. Nta n'umwanya w'editingi tuzabona. Nimuze editingi. Ndetse ndatinya. Kuvuga ngo Inkoni zambaho kabyara. Shyiramo ikintu cyo korohereza abantu b'inyuma ya kamera. Turagira ikiganiro. Hano haracyarutse. Mane namwe muze nese bane nibarya. Bande. Bari abahungu. Nta muntu ushaka amagi. Ngwino wirire mwana. Reka gato ndaguhamagara kane. Kabanza agasuka, abanza hake. Uri kurundayo nawe. Ngo mu ndeba ari kunywa zamura burya nk'ibisambo ni ukuri. Umuntu arya avuga. Gashaka so reka ubyuhe wariye rwose. Ngo ntawavuga njya mu Ariko kanwa. gasuka ashobora kuba mu Burayi nta byo kurya yabonagayo. Maje kubibona kuko ageze inaha afite apeti y'ibiryo rwose. Iyo atari ihene ni akabenzi, iyo atari akabenzi ni ipirawu, iyo atari ipirawu ni amagi. Urya n'ibintu Muri Amerika birabona ntabyo byibushye bamaze ntabyo kubibona. nziza. Ndabeshya mwana wawe? Nabibayo gasuka iryo wajya kutubeshya ngo wokeje inyama ngo muri terasi yawe wabaga wokeje imbeba zasumbira igihe ukabeshya ngo ni inyama. Jay, ngwino usoze ikiganiro. N'abagabo babita abapfakazi, n'abagabo babita abapfakazi. Wa mugati wari wangiritse nako yari amagi yari yangiritse. Yajugunye mama yakuraze urazi mama. Rwose urakutse. Hari n'ibigori mwana, gusa urajya kuri ikigori gasuka. Sha, umva babwize ukuri kubadukurikira mutubabarire tukatingire hano. Turuhuke. Turuhuke. Scott. Ibyo byakwica umuntu.